Abenshi bavuga ko amazi ari ubuzima na cyane ko hatari amazi ubuzima bugorana. Uko ni nako bimeze mu midugudu itatari yo Nyagacyamu, Kabeza na Gakombe yo mu murenge wa Shyogwe ho mu karere ka Muhanga. Gusa iyo midugudu imaze igihe kirenga ibyumweru bibiri itagira amazi. Ibi ngo byagize ingaruka zitandukanye ku batuye iyi midugudu. Kuva icyo gihe twageze ikibazo cy'ibura ry'amazi. Ku buryo tuvoma ibishanga biratubangamira cyane, yo kubyukira mu gishanga umuntu anyura mu byondo biramugora cyane. Kuva adahari rero ubu kugira ukarabe biraruhije, barazana utuderekani tubiri, ka kaderekani bakagakoresha guteka, gukaraba ukabireka. Amazi ni ikibazo. Amazi aba akenewe mu isuku ya buri munsi yo mu rugo, ya mazi yagiye turahangayika. Biramvuna cyane no kuvuga ngo kajya tuvoma ku budehe. None nyine ubudehe bwacu ibitembo ngo byarapfumutse nyine. Mumaze igihe kingana iki mudafite amazi? Nk'ibyumweru nka bibiri. Nyine ikitubangamira nk'ubu ngubu hari n'igihe na saa sita nahateka kubera yuko mba nabuze amazi. Nanjye w'umunyeshuri njya kwiga nyererewe kubera kubanza kujya kuzana amazi nkasanga nk'isomo rya mbere ryarangiye. Aba baturage bifuza ko bakorerwa amazi kuko babangamiwe cyane. Icyifuzo cyacu ni uko badusubiza amazi yacu tukongera tukavoma mu mahoro nta kindi twifuza. Turifuza yuko ubuyobozi bwadukorera ubuvugizi, amazi agakorwa tukongera tukavoma ku marobine nk'uko dusanzwe tuyafite. Twifuza ko bayadukorera. Iya tukajya tubona amazi. Ikifuzo ni uko badukorera amazi nyine bakatuvugira. Bakaduha amazi. Umuyobozi wa WASAC mu karere ka Muhanga Sematabaro Joseph yabwiye Radio TV Teni ko abo baturage bari basanganywa amazi, ariko kuko hari abangije amatiyo ya WASAC basabwe kubanza kwishyura amafaranga yo kuyasana. Hanyuma bariya ubwami bari basanzwe bafite amazi bayabona neza nk'ibisa kuko n'abandi bose bayabona mu mujyi wa Muhanga. Uri mpamvu amazi y'umuriro batayabona ni imashini bazanye banyuza mu muhanda uriya bita umuhanda wa Gakombe nyira muri Nyagacyamo Kabeza. Uwo muhanda wose bandije imashini yagiye icagagura amatiyo ya WASAC. Ubu dufite aho tunyuza amazi rero kugira ayo matiyo atarasanwa. Icyo twashoboye gukora twakoranye n'ubuyobozi bw'umurenge wa Shyogwe, dukorana n'akagari ka Kagari ka Muri n'umudugudu wa Nyagacyamo, tubaha igenagaciro z'ibikoresho bikenewe byangiritse kuri uwo muyoboro. Dutegereje ko babyishyura, bamara kubyishyura tukabatiriza serivisi nk'ibisanzwe. Sematabaro Joseph avuga ko igihe cyose amafaranga yaba abonetse hakagurwa ibikoresho bisana hangiritse bitarenze umunsi umwe abaturage batongeye kubona amazi. Sindiheba Yusufu, TV10.